Shalom, ndagusuhuza mwene data unkurikiye kano kanya, ndakwifuriza amahoro n'ubuntu biva ku Uwiteka Imana yacu. Uwiteka abane nawe mu izina rya Yesu. Tugiye gufata umwanya dusenge, tweregeze Imana yacu, ariko mbere yuko dusenga tugiye kwiga ijambo ry'Imana riri muri Nehemiya igice cya 4, umurongo waho wa mbere kugeza ku wa 3. Ijambo ry'Imana riravuga ngo, uhereye ku murongo wa mbere, Nehemiya igice cya 4 uhereye ku murongo wa mbere: ariko bukeye Sanibalati na Tobiya n'Abarabu n'Abamoni n'Abanyashidodi bumvise yuko umurimo wo gusana inkike z'i Yerusalemu ujya mbere, kandi yuko ibyuho bitangiye kwicwa, bararakara cyane, bajya imigambi bose uko bangana ngo bajye kurwanya ab'i Yerusalemu babatere imidugararo. Ariko twebwe dusenga Imana yacu, dushyiraho n'abarinzi bo kubarinda ku manywa na nijoro. Mwene data, umugaragu w'Imana Nehemiya amaze kureba ukuntu inkike z'i Yerusalemu zasenyutse, amaze kureba ukuntu urusengero rw'Imana rwasenywe, ntago byamushimishije. Yafashe umugambi mwiza wo kwegeranya abana b'Imana batatanye bose, arabegeranya kugira ngo bajye kongera gusana inkike z'i Yerusalemu. Ariko ntabwo abanzi babyishimiye. Muri abo banzi harimo uwitwa Sanibalati na Tobiya, harimo Abamoni, harimo n'Abarabu, harimo kandi n'Abanyashidodi, kuko abo ngabo icyabanezezaga bose ni uko babonaga abana b'Imana baratatanye, ni uko babonaga abana b'Imana batakigera mu rusengero rw'Uwiteka ngo baramye Uwiteka Imana yabo. Mwene data, ubuzima bwawe nawe urimo uyu munsi wa none, inkike zawe, inkike z'ubuzima bwawe ni cya kindi utezeho amaso, ni ka kazi kawe watangiye, ni ya bizinesi yawe watangiye, ni urugo rwawe umaze igihe warubatse, ni urugo rwawe ushaka kubaka mu gihe cya vuba, ni wa mwana wawe wabyaye ariko uyu munsi wa none ibibazo biracyamwirundaho, cya kindi wegerejeho amaso, cya kindi ushyizeho umutima, cya kindi wasabye Imana, cya kindi watangiye gukora winginga Imana ngo igutabare, igufashe. Hari abanzi bakomeje ko kwishima hejuru, hari imbaraga z'umubi zakomeje ko kwishima hejuru, hari imbaraga z'umwijima zakomeje kugukandagira, zikora uko bwije n'uko bukeye kugira ngo cya kindi utezeho amaso utabasha kukigeraho. Ariko uyu munsi ndagusengera mu izina rya Yesu kugira ngo icyahagurukiye kukurwanya cyose Uwiteka akirimbure mu izina rya Yesu. Mwene data, ndagira ngo wumve neza yuko ntabwo imivumo ari imikino. Ntabwo imivumo ari imikino. Umupfumu, umurozi cyangwa se indi nkozi y'ikibi, iyo yicariye agambiriye gutongera ibyawe, iyo yicariye agambiriye kuburizamo gutabarwa kwawe, iyo yicariye agambiriye kuburizamo icyo Uwiteka yaguhaye, ntabwo aba akina. Ntabwo aba akina. Aba agambiriye yuko ibyawe bitajya mbere, aba agambiriye yuko ibyawe ntaho bigera. Ntabwo aba ari mu mikino. Ahubwo abana b'Imana nitwe twajenjetse, nitwe twajengekeye umwanzi, twajengekeye Satani. Satani aridagadura, araturwanya, aradutera ibitero, aradutera amacumu, ariko ntago asubizwa. Nta counter attack, nta bwirinzi, ntabwo twambaye intwaro z'Uwiteka. Intwaro twarazirambitse, zazanye imigesi, zaragimbye. Inkota twahawe n'Uwiteka, ijambo ry'Imana, ryaragimbye. Ntabwo twiga ijambo ry'Imana umunsi ku wundi, ntabwo dusenga umunsi ku wundi. Ariko uyu munsi ndagusabira mwene data kugira ngo imbaraga z'umubi aho zaba ziva hose, imbaraga z'umwijima aho ziba zikomoka hose zahagurukiye kukurwanya, Uwiteka zitatanya mu izina rya Yesu. Haleluya! Ndagusengera kugira ngo umurozi cyangwa umupfumu wicareye kukurwanya, wicareye kukuvuma, wicareye kugutongera, wicareye kukuvuga ibibi, ibibi bye bimugarukire mu izina rya Yesu. Inkota y'Uwiteka imurimbure mu izina rya Yesu Kirisito. Uko tubibonye ku murongo wa 3, yarahagurutse arasenga, asenga Imana ye, ngo ni Nehemiya, ndetse afata n'ingamba, ashyiraho abarinzi bagomba kurinda inkike kugira ngo ba bagabo Sanibalati na Tobiya badaca inyuma ngo bazisenye. Ariko ntabwo aba bagabo barekeye aho, ntabwo aba bagabo barekeye aho, bakomeje kugenda ku bana b'Imana, bakomeje kubagenda inyuma, bakomeje kubatesha umutwe. Mu gice cya 2 no muri igitabo cya Nehemiya. Uhereye ku murongo wa 17 kugeza ku wa 20. Ku murongo wa 17: "Mpera ko ndababwira nti," ubu ni Nehemiya, "ntimureba ko tumeze nabi, ko i Yerusalemu habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye? Nimuze twubake inkike y'i Yerusalemu, tutagumya kuba igitutsi." Uyu munsi abana b'Imana babaye igitutsi. Uyu munsi abana b'Imana babaye insina ngufi. Itorero ry'Imana ryabaye insina ngufi. Ninde utukwa? Ni abana b'Imana. Ninde utotezwa? Ni abana b'Imana. Ninde nsuzugurwa? Ni abana b'Imana. Ninde mukene mu mudugudu? Ni umwana w'Imana. Ninde umwana we yabuze amafaranga yo kwishyura ishuri? Ni umwana w'Imana. Ninde urugo rwarayemo induru? Ni kwa wa mwana w'Imana, ni kwa wa mudiyakoni, ni kwa wa murokore. Kwa murokore niho hahora induru. Izo nduru nta handi zikomoka, ni ibitero by'umwanzi, ni ibitero bya Satani ku buzima bw'abana b'Imana. Ariko uyu munsi ndagusengera kugira ngo igitutsi umwanzi yagushyizeho kikuveho mu izina rya Yesu. Uyu munsi ndagusengera kugira ngo igitutsi abadayimoni bagushyizeho, icyangire abadayimoni bagushyizeho, kiveho mu izina rya Yesu. Haleluya! Umurongo wa 18: "Ndababwira ukuboko kw'Imana yanjye uburyo kwangiriye neza, mbabwira n'amagambo umwami yambwiye. Baravuga bati: 'Nimuhaguruke twubake.' Nuko biyungamo, bagira imbaraga zo gukora uwo murimo mwiza." Mwene data, ndagusabira kugira ngo Uwiteka aguhe ubuhamya. Ndagusabira kugira ngo icyo Uwiteka agukorera uyu munsi wa none kibe ubuhamya buhamiriza abandi, kibe ubuhamya buhamiriza amahanga yuko muri Isirayeli hari Imana, yuko muri Isirayeli hari Uwiteka Imana yacu kandi ikora. Ntabwo tugomba kuba igitutsi, reka reka, turabyanze mu izina ry'Umwami Yesu. Ahubwo tugomba kugira umurava n'akanyabugabo kugira ngo dukore umurimo w'Imana. Haleluya! Umurongo wa 19: "Ariko Sanibalati w'Umuhoroni na Tobiya umugaragu w'Umwamoni na Geshemu w'Umwarabu babyumvise, baduseka, badushinyagurira, baratugaya bati: 'Ibyo mukora ibyo ni ibiki? Murashaka kugomera umwami?'" Wa mushinga utangiye gukora, haravuga ati: "Ah, ariko nawe urigerereza, ubwo se wagira kuki? Ugiye gushaka?" Ati: "Ahangaha nimushaka nzabambarirwa." Abandi ngo zasenyutse, wowe ngo ugiye gushaka. Ariko uyu munsi ndakubwira ngo icyo kiguca intege, izo mbaraga z'umubi ziguca intege, ashobora no kuba ari umugabo wawe. Ntabwo abaguca intege ari ba bandi ba kure. Ashobora no kuba ari n'umugore wawe ugiye gutangira umushinga akaguca intege. Ashobora no kuba ari umubyeyi wawe ugiye gutangira umushinga akaguca intege. Ashobora no kuba ari umuvandimwe wawe. Ashobora kuba ari na pasiteri wawe. Ashobora no kuba n'uwo musengana ugiye kuguca intege. Ariko uwo wese uguca intege, uyu munsi wa none ndamucecekesheje mu izina rya Yesu. Naceceke mu izina rya Yesu, kuko icyo Uwiteka yakuvuzeho kigomba gusohora mu izina rya Yesu. Umurongo wa 20: "Maze ndabasubiza nti," uwo ni Nehemiya, "Imana nyir'ijuru niyo itubashisha." Mwene data, ndakubwira nti Imana yo mu ijuru niyo ikubashisha. Uyu mwanya rero ndagusengera kugira ngo amagambo y'urucantege ava ku mwanzi, amagambo yo kukurwanya ava ku badayimoni, imitongero, imihamuro, imigenzo ya gipagani, imiterekero, byose byubakiye kukurwanya, byose byashyiriweho kugira ngo bivuguruze icyiza Imana yaguhaye, ibyo byose biburizwemo mu izina rya Yesu. Amaraso ya Yesu abivuguruze nonaha mu izina ry'Umwami Yesu Kirisito. Baricara bakatuvuma ibibi, baricara bakatuvuga ibibi kugira ngo tudatera imbere, tutagera aho tugera. Reka nkubwire ikintu kimwe, mwene data: iyo umucyo ugeze mu mwijima, umwijima urawumenya. Abana b'Imana nibo batashoboye kumenya imbaraga z'ububi zabinjiriye. Abana b'Imana nibo batashoboye kumenya imbaraga z'umwijima zabateye. Ariko ndababwiza ukuri yuko imbaraga z'umwijima zaratumenye twebwe abana b'Imana. Niyo mpamvu zatugose, zakoze strategy kugira ngo zidutangire, zidutangatange, mu gihe abana b'Imana bo biyicariye bameze nk'aho nta cyabaye, bitwara nk'aho nta cyabaye. Ariko ndakumenyesha ko turi ku rugamba, turi ku rugamba, kandi uru rugamba nta rundi, ni urugamba ruri hagati y'icyiza n'ikibi, ni urugamba ruri hagati y'Umwami wacu Yesu Kirisito na Sekibi. Sekibi yirukanwe mu ijuru nk'umurabyo, ariko igihe kirageze kugira ngo anirukanwe no mu buzima bwacu mu izina rya Yesu. Wowe unteze amatwi muri kano kanya, igihe kirageze kugira ngo Sekibi yirukanwe mu buzima bwawe. Igihe kirageze kugira ngo Sekibi yirukanwe mu rugo rwawe. Igihe kirageze kugira ngo Sekibi yirukanwe mu muryango wawe, yirukanwe mu gisekuru cyawe, yirukanwe mu kazi kawe, yirukanwe mu itorero ryawe mu izina rya Yesu. Umunsi umwe Yesu yaricaranye n'intumwa ze, arazibaza ati: "Ubundi Abantu bavuga ko ndinde? Abantu bavuga ko umwana w'umuntu wari nde? Baramusubiza bati: "Bamwe bagira ngo uri Yohana Umubatiza, abandi bagira ngo uri Eliya, abandi bagira ngo uri Yeremiya, cyangwa ngo uri umwe mu bahanuzi." Ariko Yesu arabitegereza, arababwira ati: "None se mwebweho muvuga ko ndinde? Abandi ni uko bavuga, mwe muvuga ko ndinde?" Simoni Petero aramusubiza ati: "Uri Kristo, umwana w'Imana ihoraho." Haleluya! Yesu aramusubiza ati: "Urahirwa Simoni, kuko ibyo ngibyo uvuze ntabwo ubibwirijwe na kamere yawe, ntabwo ubibwirijwe n'ubugingo bwawe, ahubwo ubibwirijwe n'umwuka w'Imana ukurimo." Haleluya! Maze arangije abwira amagambo meza Petero, aramubwira ati: "Wowe Petero, ni wowe nzubaka y'itorero ryanjye, uri urutare, kandi amarembo y'ikuzimu ntabwo azakunyeganyeza." Maze Umwami Yesu aha itorero ry'Uwiteka imfunguzo. Haleluya! Aravuga ati: "Nzaguha imfunguzo z'ubwami bwo mu ijuru, kandi icyo uzahambira mu isi kizaba gihambiriwe mu ijuru, n'icyo uzahambura mu isi kizaba gihambuwe mu ijuru." Aya ni amagambo meza, iri ni isezerano ryiza Umwami Yesu yari ahaye Petero, yuko agiye kumugira urufatiro, agiye kumugira ibuye yubakiraho itorero rye. Ariko ntabwo Satani yabyishimiye, ntabwo Satani yanezerewe iki kintu. Niyo mpamvu ubona itorero rya Kristo bararishimuse. Uzuva bakubwira ngo Petero ngo ni papa ngo wabo wa mbere. Itorero bararishimuse. Umwuka w'ubupfumu wihaye gusimbura Umwuka Wera, Antikristo yihaye gusimbura Umwami Yesu Kristo. Sekibi yihaye kwicara ku ntebe y'Uwiteka, ariko yaraneshejwe mu izina rya Yesu. Haleluya! Yaraneshejwe. Uyu Satani yahise ajya mu ijuru, ajya kubwira Uwiteka ngo amwemerere agerageze Petero, amugosore, amugosore. Luka igice cya 22, umurongo wa 31. Kandi Umwami Yesu aravuga ati: "Simoni, Simoni, dore Satani yasabye kugira ngo abagasore nk'amasaka, ariko weho ndakwingingiye ngo kwizera kwawe kudacogora, nawe numara guhinduka ukomeze bagenzi bawe." Satani yari amaze kureba icyo Kristo yaturiyeho Petero, yari amaze kureba inshingano Kristo amuhaye. Satani avuga ati: "Ah, ah, ntabwo wangendana." Amutega umutego. Wibuka ko Kristo igihe yari ageze mu bihe bya nyuma, Petero yaramwihakanye. Satani ashaka kumurimbura nk'uko yarimbuye Yuda Isikariyoti, ariko Petero arasenga, Petero aricuza, Petero arihana, Uwiteka abana nawe. Mwene data, nubwo Satani yaguteje ibigeragezo bigiye bitandukanye, nubwo yagushoye mu byaha, nubwo yagushoye mu bibi, ariko uyu munsi wa none Uwiteka agutegeye amaboko kugira ngo akwakire mu izina rya Yesu. Satani ushaka kukurimbura, Satani ushaka kuburizamo amasezerano yawe, Satani ushaka kuburizamo gutabarwa kwawe, uwo Satani agomba gutatana, uwo Satani agomba kurimbuka mu izina rya Yesu. Amasengesho ya Sekibi yo kugira ngo udatabarwa, ayo masengesho agomba kuburizwamo mu izina rya Yesu. Abadayimoni barasenga, Satani nawe ubwe arasenga. Ubundi gusenga ni ubusabe, ni ubusabe. Satani yagiye gusaba mu ijuru kugira ngo atoteze Yobu. Yes, amuteze ibigeragezo, amakuba. Ariko kubw'amahirwe Uwiteka yimana ubugingo bwa Yobu. Ariko Satani yabonye uburenganzira bwo kwangiza ibye bindi, kwangiza umuryango we, kwica abana be. Yobu yahaswe kurimbuka, ariko Uwiteka amuba hafi mu izina rya Yesu. Petero yahaswe kurimbuka nka Yuda, ariko Uwiteka abana nawe mu izina rya Yesu. Muribuka uriya mugabo w'i Gadarani wari ku marimbi yarabaye umusazi? Igihe Umwami Yesu yashaka kujya kumutabara, Satani yamutangiriye mu nyanja, ateza umwuzure, ateza imiyaga n'imiraba kugira ngo ubwato butagera aho hakurya ngo uyu mugabo atabarwe. Hari byinshi bakoresha kugira ngo baturwanye: imiyaga, izuba, ikirere. Ntabwo izuba kuba rirasa uko rirasa ari ibintu bisanzwe, ntabwo ari ibintu biri aho gusa. Ntabwo imiyaga ihuha gutyo gusa, ntabwo imyuzure ipfa kuza gutyo gusa. Niba wumvaga ko isanzure rikora gutyo gusa, urambabaje. Abana b'Imana nitwe turangaye. Ab'umwanzi bo babyuka mu gitondo kare kare, bategeka izuba, bategeka imirabyo, bategeka ukwezi, bategeka inkuba ngo dukubite. Ariko ibyo byose ndabivuguruje mu izina rya Yesu Kirisito. Natwe abana b'Imana dukwiye guhaguruka uyu munsi wa none, tugategeka izuba, tugategeka ukwezi, tugategeka inyenyeri, bikumvira Uwiteka Imana yacu, bikumvira Umwami Yesu wabiremye mu izina rya Yesu. Bikumvira Umwami Yesu Kirisito mu izina rya Yesu. Uyu mugabo w'i Gadarani, Yesu Kirisito amaze kuhagera, abadayimoni bahise bamumenya ako kanya, baraza bamwikubita imbere, barapfukama. Nawe umbwire, abadayimoni barapfukama imbere ya Yesu. Ngo iki? Barangije baramubwira ati: "Mwami, uje kuturimbura igihe kitageze?" Igihe cyabo barakizi. Barangije ngo bamurahira mu izina ry'Uwiteka. Nawe umbwire, bamusaba kutabirukana, ahubwo ngo abohereze mu ngurube. Abadayimoni barasenga, inshuti zanjye, nta kindi basaba. Ntabwo basaba ineza, ntibasaba ngo isi igubwe neza, ntibagusengera ngo ugubwe neza, oya. Ubusabe bwabo ni ukugira ngo batakuvamo. Ubusabe bwabo ni ukugira ngo niba dayimoni yari yaraje kukwica, Uwiteka akamubuza, nibura afate akazi kawe akagumemo, ugubwe nayo mu kazi kawe, afate urushako rwawe, ugubwe nayo mu rushako rwawe, afate ibyo ukora, ibyo ukora bye kugenda neza, afate abana bawe, abana bawe bakunanire. Mwese urumva ubundi waba ugeze kuki? Yego, ubuzima bwawe Uwiteka arabwimanye, ariko Satani agumanye ibyawe. Ubwo se ugeze kuki n'ubundi? Ndagusabira kugira ngo amasengesho y'ikibi, amasengesho y'abapfumu n'abarozi, amasengesho y'abadayimoni ku buzima bwawe, ayo masengesho avuguruzwe mu izina rya Yesu. Haleluya! Satani uri gusaba kugira ngo agucacure, Satani uri gusaba kugira ngo akugosore, Uwiteka ubwo busaba abumwime mu izina rya Yesu. Uwiteka, turakwinginze ngo ubusabe bw'umwanzi ku buzima bwacu, ubwo busabe abwimwe mu izina rya Yesu. Umugabo witwa Baramu na Baraki bazamuye ibicaniro birindwi, ibicaniro birindwi, bashyiraho ibimasa birindwi, bashyiraho amasekurume y'intama arindwi. Nta kindi bari bagambiriye, ni ukugira ngo barimbure ubwoko bw'Imana bwa Israheli butagira aho bugera. Uwiteka yarinze abana b'Imana, arabimana, iki gihe yarabimanye. Ariko Baramu, kubera ko yari umugizi wa nabi, ntabwo yigeze amanika amaboko, ahubwo yaragiye abwira Baraki ati: "Imivumo yacu iranze, imitongero yacu iranze, twabavumye, Uwiteka abaha umugisha, ariko ngiye kukwigisha andi mayeri yo kugira ngo tubarimbure." Muza yari yo bakoresheje umunsi mukuru, bategura inyama, bategura inzoga, ubundi bategura abakobwa beza cyane b'abamonikazi b'amataye, babambika za mini, ubundi bahamagara ba bagabo b'Abayisiraheli, baraza barabatumira, bazamura ibigirwamana, babagaburira ibyo kurya byaterekerejwe abadayimoni. Barangije babatereka imbere b'abakobwa beza, nabo baragenda barabasambanya disi. Nguko uko abana b'Imana barimbutse. Harimbutse uwo munsi 20,000. Uwiteka yarabarakariye bitewe n'ibyo bakoze, harimbuka 20,000. Hari igihe wa mukobwa uri kukwikarakasa imbere atazanywe n'ineza, ahubwo ari igikoresho cya Satani. Satani wamucitse muri byose, ariko aguteza umukobwa. Wa musore uri kukwikarakasa imbere ni igikoresho cy'umwana. Ka kazi barimo baguha bagushukisha ari umutego bashaka kugutamo. Ariko uyu munsi ndagusabira kugira ngo ugutema umutego uwo ari we wese, Uwiteka amuvuguruze mu izina rya Yesu. Baramu na Baraki bashaka kugutama umutego, Uwiteka bavuguruze mu izina ry'Umwami Yesu Kirisito. Ibicaniro birindwi bakuzamuriye byo kukurwanya, amasekurume bazamuye yo kukurwanya, amasekurume batambye, ibimasa batambye bakurwanya, byose Uwiteka bitesha agaciro mu izina rya Yesu. Mwene data, ndagira ngo umenye ko iyi si nta mikino. Igihe cy'uburangare cyararangiye, igihe cyo kujenjeka cyararangiye. Umwanzi yaradufatiranye bihagije, abarozi n'abapfumu badufatiranye bihagije, ntabwo baryama, ntabwo basinzira. Twe turimo turagona, turyamye umugondorajosi. Ariko uyu munsi igihe kirageze kugira ngo duhaguruke, dufatanye n'Umwami wacu Yesu Kirisito kurwana. Yaduhaye intwaro zose zishoboka, yaduhaye ubutware. Umwami wacu yicaye hejuru ya buri ntebe yose. Nta mwami n'umwe uri ku isi uri hejuru y'ubutware bwa Yesu. Nta mbaraga n'izi na nkeya n'izi na zimwe ziri hejuru y'imbaraga z'Uwiteka Imana yacu. Reka rero duhaguruke kugira ngo dufatanye n'Umwami wacu Yesu Kirisito gutsinda n'urugamba. Umwami Yesu yarwanye urugamba rwari rugoye, urugamba rwo kudukura mu maboko y'umwanzi. Urugamba rwo kudukura mu maboko ya Sekibi. Uyu munsi igihe kirageze rero ngo tunamufasha kugira ngo turwane urugamba rwo kwirukana Sekibi mu bugingo bwacu. Sekibi agomba kwirukanwa mu bugingo bwacu mu izina rya Yesu. Igihe kirageze kugira ngo itorero rya Kristo rihaguruke. None se itorero rya Kristo ni mwebwe cyangwa dutegereza abandi? Wowe uvuga ngo urasenga, ni wowe cyangwa dutegereza abandi? Uyu munsi rero tangira usenge isengesho nk'irya Mose mu Kubara 10, umurongo wa 35. Igihe Mose yatwaraga isanduku y'Uwiteka, igihe cyose yatwaraga isanduku y'Uwiteka ageze aho ayivanye, ageze n'aho ayijyanye, Mose yaravugaga ati: "Uwiteka, haguruka, abanzi bawe batatane, abakwanga bakwire imishwaro, abakwanga baguhunge mu izina rya Yesu." Uwiteka, haguruka, abanzi bawe baguhunge, abakwanga batatane mu izina rya Yesu. Uyu munsi nugira icyo ujya gukora, ni business ugiye gutangira, ni interview ugiye gukora y'akazi, ni urushako ugiye kwinjiramo, ni umusore umaze igihe akubwira ko mugiye kubana ariko uri kubona harimo ibitero, ni urugo ugiye kubaka, Satani ari kubyivangamo, bwira Uwiteka uti: "Uwiteka, haguruka, abanzi bawe batatane, abakurwanya baguhunge mu izina rya Yesu." Mwene data, Uwiteka akugirire neza. Ikibi nta kindi, ni imbaraga z'umubi n'umwijima. Abanzi bacu barazwi, ni imbaraga z'umubi. Ntabwo turwana n'ab'imibiri n'amaraso, ahubwo turwana n'imbaraga z'umwijima z'ahantu ho mu ijuru. Ariko izi mbaraga z'umwijima zaraneshejwe mu izina rya Yesu. Uwiteka, ndakwinginze ngo uhagurukire kuturwanirira mu izina rya Yesu. Haleluya! Mwene data, ndakwingingira kugira ngo ufatanye nanjye muri iri sengesho. Uwiteka, ndakwinginze ngo ikibi cy'umwijima kirwanya gutabarwa kwanjye ukivuguruze mu izina rya Yesu. Uwiteka, ndakwinginze ngo ubwiza bwawe n'ubuntu bwawe bibe ku bugingo bwanjye mu izina rya Yesu. Imbaraga z'umubi, imbaraga z'umwijima zahagurukiye kurwanya gutabarwa kwanjye, izo mbaraga zirimbuke mu izina ry'Umwami Yesu Kirisito. Amarembo yose yo gutabarwa yagiye afungwa n'umwanzi, ayo marembo afungurwe n'umuriro wo mu ijuru mu izina rya Yesu. Imyambi y'ibyago, imyambi y'amakuba, imyambi y'urushako rubi, imyambi y'ibigeragezo, iyo myambi irimbuke nonaha mu izina ry'Umwami Yesu Kirisito. Imbaraga z'umwijima zashyiriweho kundwanya, izo mbaraga nizitatane nonaha mu izina rya Yesu Kirisito. Amagambo yose y'imitongero, amagambo y'imivumo, amagambo y'imihamuro, amagambo yose mabi ancira urubanza, amagambo y'akagambane, ayo magambo yose narimbuke mu izina ry'Umwami Yesu Kirisito. Inyandiko zose zinciraho iteka zanyanditsweho, izo nyandiko zose zitwikwe n'amaraso ya Yesu Kirisito mu izina rya Yesu. Baba abahanuzi babi b'umwijima, baba abapfumu n'abarozi, inkozi z'ibibi aho ziva zikagera zose zahagurukiye kundwanya, Uwiteka, zitatanye mu izina rya Yesu. Haleluya! Uwiteka, ndakwinginze ngo ubugingo bwanjye ubweze, unyezeho imyanda yose y'umwuka ndetse n'umubiri mu izina rya Yesu. Icyubahiro n'ikibe cyawe, Mwami, none n'iteka ryose. Mbigusabye nizeye kandi nezerewe mu izina ry'Umwami Yesu Kirisito, amen. Mwene data, Uwiteka akube hafi kandi akugirire neza. Iri sengesho ngo: "Uwiteka, haguruka kugira ngo abanzi bawe baguhunge, abakwanga batatane", niribe isengesho ryawe uyu munsi wa none mu izina rya Yesu. Uwiteka agutabare kandi akugirire neza mu izina rya Yesu.